Mumeze mute nshuti zanjye, uyu munsi nagiraga ngo mbabwire njyewe, mbese muze tuganire, munyandikire muri komanteri. Njyewe ikintu kindushya cyane igihe ndi muri regime ni iki? Ni ugutekera ab'iwanjye, mba ngomba gutekera ab'iwanjye, mba ngomba kugaburira umwana wanjye. Noneho nk'ejo nari namutekeye ifiriti, mana yanjye, ziri guhumura, ziraguhumura, zikaguhumurira nk'inshuro, ukagira ngo ntiwigeze urya ifiriti mu buzima bwawe. Nyine ukumva birakurenze. Noneho kwa kundi uba uri no kumugaburira, muri kumva bigenda biba ibindi bindi. Icyo ngicyo ni cyo kintu kingora iyo ndi muri iyi regime, kubera ko mba ntagomba kurya nk'ibyo bo bari burye. Birumvikana ko biba ari ikibazo. Yewe njye nta nubwo mba nshaka kubyumva, kumva n'umunyu nimba urimo nkozaho ko gake gake ku rurimi ko kumva ko umunyu uhagije, ubundi bikaba birarangiye. Ntabwo mba nshaka kumva ko bihiye, mba mbibona ko bihiye kubera kumenyera guteka. Mpita mbyiyumvisha mu mutwe ko bihiye, ntabwo nirirwa njya kureba ngo byahiye cyane kumva ngo byahiye cyangwa ntibyahiye. Ubwo rero icyo kintu kirandushya cyane, gutekera ab'iwanjye iyo ndi muri bino bihe byo kwiyitaho. Noneho rero njye nta kindi kintu kindushya, kubera ku bino narabimenyereye. Uba ugomba umutwe wawe wose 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 nababwiraga nti umutwe wawe wose uba ugomba kuba ufite discipline, ya discipline irenze, sibyo? Ku buryo uba wumva ibi bintu byose ntacyo bikubwiye. Ubundi iminsi ya mbere niyo igora, ndabizi mpora mbibabwira. Iminsi ya mbere niyo igora, nk'uko nababwiraga, kumva ifiriti, ukumva zirahumura, ukumva urashaka kuryaho kamwe. Ikintu cyose utetse ukumva wakumva iki kuri kugaburira umwana, ukumva waryaho. Ariko uko iminsi igenda bigenda wumva nta n'ikintu bikikubwiye na gatoya. Aho mbese n'ifiriti ubwo uziteka ukumva nta nubwo zikiri guhumura kwa kundi, niyo zanaguhumurira ukumva nta kintu bikubwiye habe namba. Ubwo rero kuri njyewe nibyo ngibyo birangora, nibyo bingora mu minsi ya mbere nk'uko nabibabwiraga, ariko bikagenda bishira uko nkomeza. Ndagira ngo rero namwe mutuganire, mumbwire ikintu kibagora, kikabagora iyo murimo murakora iyi regime, hano muri komantere turi kumwe.